Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge. Yoshuwa igice cya mbere, umurongo wa kabiri kugera ku wa gatatu. Haravuga ngo: "Umugaragu wanjye Mose yarapfuye, none ubu ngubu haguruka wambukane n'aba bantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani, mujye mu gihugu mbahaye mwebwe Abisiraheli. Aho muzakandagira hose ndahabahaye nk'uko nabwiye Mose." Amen. Umugaragu wanjye Mose yarapfuye. Bakundwa, nagira ngo nkwibutse ko hari igihe mu rugendo duhura na byinshi, hari ibishobora gupfa turi mu rugendo, hari aho dushobora kunanirirwa, ariko n'Imana iduha andi mahirwe, urugendo rugakomeza. Umugambi w'Imana ntujya uhagarara. Niryo tangazo ry'iki gitondo. Umugambi w'Imana kuri wowe ntawawuhagarika, ntawawutangira. Naho abagombaga kuwukora bavaho, cyangwa se banakivumbura bakabivamo, hari abantu basuzugura Imana, cyangwa se banapfa, bijya bibaho. Umugambi w'Imana ntabwo uhinduka. Na hano Mose yari yahagurukirijwe kuzageza Abisiraheli mu gihugu cy'isezerano, ariko siko byagenze. Ariko nticyatumye batakigeramo, bakigezemo nk'uko Imana umugambi wari uwo kubageza mu gihugu cy'isezerano, ikabaha igihugu cyabo, ikabatuza. Hareruya! Uko niko Imana natwe idufiteho amaprojet, idufiteho gahunda, idufiteho umugambi. Rero nta kizahindura umugambi w'Imana mu izina rya Yesu Kirisito. "Aho muzakandagira hose ndahabahaye nk'uko nabwiye Mose." Hareruya! Ibyo bisobanuye iki? Iki gitondo, aho tuzakandagira hose haba hacu. Nukandagira mu barwayi, Imana ibiguhe, ubasengere bakire. Nukandagira mu banyabyaha, ubabwirize bakire. Nukandagira mu migisha, ufateho. Nukandagira muri bya bindi bavuga ngo byarananiranye, wowe byemere mu izina rya Yesu. Aho ukandagiye hose, nukandagira mu buyobozi bikunde, nukandagira mu bantu, abantu bakumva, abantu bakumve. Aho ukandagiye hose, nukandagira, aho uzakandagira hose, aho uzagera hose, ahari ibibazo bikemuke, Imana ihaguhe, ufate icyo kirere. Ni icyo ngicyo iri jambo rivuga, icyo kirere ugifate. Haleluya! Nukandagira hari ikibazo mu gikombe cyitwa baka, hari ibibazo, ibyo byose bikemuke mu izina rya Yesu Kirisito, kuko wowe wahageze. Imana yashyizeho ubwo buntu bwo gufata. Haleluya! Hose uhafate, hose uhahabwe mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya! Reka dusenge Imana. Hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu gusa. Mana, turagushimiye, turagushimiye ubuntu bw'umunsi, tugushimiye umunsi uduhaye, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye gukora kwawe Mwami, tugushimiye ubudahemuka bwawe, tugushimiye ko watwemereye. Umugambi wawe urakomeje kuri twe, naho iminsi ya twabona ko iri gushira, naho igihe twabona ko kigiye, naho abagomba kutugeza mu mugambi cyangwa se ababyaza b'amasezerano bapfa, ariko wowe umugambi wawe, icyo watangiye kuri twe, uragisohoza. Ushirwa ari uko ugisohoje. Haleluya! Upfa kuba waravuganye natwe. Haleluya! Urababwiye Abisirayeli ko Mose azabageza i Kanani, ariko siko bizagenze, yarapfuye. Ariko uhagurutsa Yosuwa kugira ngo afatanye abageze mu mugambi, babageze mu cyo washatse, bageze mu isezerano. Dusengeye amasezerano yacu Mwami, ibyayadindizaga, byatumaga tutagerayo, abayadindizaga, abatumaga tutagerayo, ibyo byose bikurweho. Ni igihe cyo kutugeza mu mugambi wawe. Turasenze Mwami, uyu munsi dushyike mu mugambi wawe, uhagurutse abo kudufasha. Haleluya! Mu nzira zacu zo gutabara, uhagurutse Mwami, mu mibereho yacu, mu izina rya Yesu. Kandi turasenze uyu munsi, aho dukandagira, buri kirere cyose tugifate, kuko waduhaye ubwo bubasha n'ubushobozi mu izina rya Yesu Kirisito, kubw'amaraso ya Yesu Kirisito n'ubuntu bw'igorogota. Turagushimiye ubu buntu. Buri wese aho ari bukandagira, abakandagira muri business bafate, abakandagiye mu mashuri bafate, mu izina rya Yesu. Buri wese, abakandagiye. Mu gusenga bafate, haleluya, buri kirere cyose uri budukandagizemo tugifate. Niba ari ikirere cy'abantu, tugifate mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya! Ngaho tuzakarajya hose tuhahabwe. Twarahahawe, twarabihawe mu izina rya Yesu. Ndagushimiye, Mwami. Turagushimiye ubuntu bw'uyu munsi, nubwo kuduha abadufasha mu rugendo, nubwo kuduha ababyaza b'amasezerano, nubwo kuduha abadufasha kugira ngo dushyire mu masezerano yacu. Mose, Yosuwa hano yabaye ubashyitsa mu masezerano mu izina rya Yesu. Hari aho tuba dukeneye abantu bo kudufasha. Haleluya, haleluya! Wa murwayi ari ku kidendezi ngo yari yarabuze umuntu wo kumutereramo igihe marayika aje, ariko Yesu uhageze byaremeye. Nawe warahageze. Haleluya! Haguruka Yesu, haguruka uyu mwanya mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Ibyo twaburaga biboneke, tubihabwe. Abo twaburaga bahagurutse, abagomba kusigeza mu mihamagaro yacu. Mwuka Wera w'Imana, tugezeyo, tugezeyo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ba Mose bacu hari igihe bapfa, ariko duhagurukije ba Yosuwa wacu, Mwami, muri iki gihe, muri iyi minsi, muri iyi saison, muri uyu mwaka, muri uku kwezi, kuri uyu munsi, kuri iyi saha, mu izina rya Yesu Kirisito. Uwiteka uduhire kurusha ubwa mbere, Uwiteka utugirire neza, Uwiteka uduha amahoro uyu munsi, utuyobore, uturinde kuyoba no kuyobagurika, kandi uhire imirimo y'amaboko yacu. Amaraso Yesu nadutwikire, ibitava ku Mwuka w'Imana byose bisibike, biveho mu buntu bw'igorogota. Utwemere, utwemere, Mwami. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Habwa icyubahiro none n'iteka ryose. Hareruya, hareruya! Itangazo ni ngo Uwiteka aguhe Yosuwa wawe ukugeza aho ugomba kugera, kandi aho ukandagiye hose, buri kirere cyose uri bugeremo ugifate, au nom de Jésus. Shalom.